reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko uba natwe umunsi ku munsi ahorereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza, none reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemera turebere hamwe izi breaking news, natwe n'amakuru arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni umuyobozi ukomeye cyane waje kuba yakwirukanwa muri guverinema y'u Rwanda. Uyu ntawundi rero ni Mupenzi George, akaba yamaze kuba yakurwa muri guverinema y'u Rwanda. Ibi bikaba bibaye nyuma y'uko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yaramaze iminsi mike cyane yirukanye muri guverinema y'u Rwanda. Jeanine Munyeshuri nk'uwari umunyamabanga wa leta ushinzwe ishoramari no kwegeranya imari muri minisiteri y'imari ndetse n'igenamigambi Minecofin. Nyuma y'uko rero iyi nkuru yaje gusakara hanze, hakaba hari indi nkuru rero ije kuba yagera hanze, aho undi muyobozi nanone ukomeye cyane witwa Mupenzi George aje kuba yakurwa nanone muri guverinema y'u Rwanda. Ni nkuru rero yakomeje kugenda igarukaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, natwe tukaba tuje kugira tukugezaho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane. Muri wowe ushobora kuhise wibaza ibibazo byinshi, aho wibajote se uyu muyobozi we yaba azira iki, byose ukomeje kugenda wibaza ukaba uri buze kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none. Icyo tugusaba ni ukudutega amatwi ubundi ukagera ku musozi w'iyi nkuru ukaza gusobanukirwa neza iby'iyi nkuru yakomeje kugenda igaruka y'uyu muyobozi nanone ubaye uwa kabiri ukuwe muri guverinema y'u Rwanda muri sena. Ni ibintu rero bikomeje kugenda byibazwaho cyane impamvu abayobozi bakomeje kugenda bagenda bakurwa mu nshingano zabo. Mbere y'uko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambaye, reka twese rero ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, none bagirwa ukanda ku nzogera ubundi amakuru yacu tujye tuyashyiraho notification. Ujye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu, kora share cyangwa se paritaje aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi niho bagirwa ko like ubundi ujye muri hasi muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenga kugira tubone uburyo dukosora tujye twiza amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane, nkuko twiyemeje kuzajya twigizaho update z'amakuru yose yabavugwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse navuga hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Akaba ariyo mpamvu rero tuje kugira tugize update z'iyi nkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane. Nkwayikazi. Uko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane. Mupenzi George akaba yeguye muri sena y'u Rwanda. Iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda igarukwaho cyane, tukaba tuje kugira twizo update z'iyi nkuru ko ikomeje kugenda igarukwaho. Mupenzi George wari umusenateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda yeguye muri uwo mwanya. Ubutumwa bwanditswe n'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda kuri X buvuga ko kuwa gatandatu Kamena mwaka 2024 Perezida wa Sena yakiriye ibaruwa y'ubwegure ku murimo ubusenateri ya Mupenzi George, aho bivugwa ko byabaye ku mpamvu ze bwite. Mupenzi George yinjiye muri sena y'u Rwanda mu mwaka 2019 ahagarariye intara y'Uburasirazuba, nyuma y'uko yari umujyanama mu mategeko wigenga akaba nuhugura abantu cyangwa se senior trainer mu ndimi z'amahanga mu iterambere ry'icyaro. Mupenzi George yavukiye mu karere ka Kamonyi, akaba yarize mu iseminari ntoya y'Izaza, nyuma yinjira muri kaminuza y'u Rwanda aho yize indimi, akaba afifitiye impamyabumenyi icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Afite kandi impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mategeko yakuye muri kaminuza yigenga ya Kigali iyerika. Akaba kandi ari hafi kurangiza mu ishuri ry'amategeko rya
Nyanza ERPD ishami rya Kigali yakoze imirimo inyuranye irimo kuba umujyanama mu by'amategeko yahoze ari Minitraso Ministeri di Travail et Affaires Sociales mu ndimi z'amahanga ndetse yanabaye umunyamabanga wihariye wa Minisitiri w'umurimo uyu mugabo rero bikaba bivugwa ko yaje kuba yatanga ibaruwa y'ubwegure ku mirimo yarashinzwe akaba ari inkuru yakomeje kugenda igaruko cyane twe twa tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru nk'uko yakomeje kugenda igarukwaho cyane reka nanone tugaruke kuri iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho mu karere ka Ruhango Gitifu aho ashinjwa kwaka ruswa y'ibihumbi bigera muri 500 by'amafaranga y'u Rwanda umunyamabanga cingwa bikorwa kagari ka Murama habarurema sitere wo mu murenge wa Bweramana akarere ka Ruhango akaba akurikiranweho kuba yatse umuturage ruswa y'ibihumbi bigera muri 500 by'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo amuhe serivisi Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yemeje iby'aya makuru avuga ko uyu Gitifu ari mu maboko ya RIB uyu Habarurema Sitiri akaba ashinjwa kuba yarakiriye indonke y'ibihumbi 500 by'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ahe umuturage serivisi ubusanzwe yemererwa n'amategeko akaba yagize ati RIB iracyakurikirana icyo cyaha meya Habarurema yibukije abakozi bashinzwe gutanga serivisi bose kubaha abaturage no kwirinda kubasaba icyo ari cyo cyose mu kubaha serivisi cyangwa se mu kuba akorera ati abaturage ni abakiriya bacu kandi umukiriya ara abungabungwa umuntu wese usaba utanga cyangwa wakira mu buryo ubwo ari bwo bwose indonke yariyo yose kuri we cyangwa ku wundi muntu cyangwa wemera amasezerano yabyo kugira ngo akore cyangwa adakora ikiri mu nshingano ze cyangwa yifashishije imirimo ye kugira ngo gikorwe cyangwa kidakorwa aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 nihazawe y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva akoresha tukugeza kuri 5 z'agaciro k'indonke yatse cyangwa yakiriye Guko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agarukaho muri aka karere ka Ruhango natwe twari tuje kugira ngo tukugezeho izi nkuru zakomeje kugenda zigarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no binyamakuru bigiye bitandukanye niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero katwisabira ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe ubundi ntiwe wagiye gukanda ku nzogera amakuru yacu nitujya tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu ba mbere amakuru yacu ugiye akurikirana gatanu kuri gatanu kurashira cyangwa se partage amakuru yasanga izo nshuti n'abavandimwe ikindi ntiwe bagirwe gukora yuko ujya hasi muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye twiza amakuru acu kumburanwe ubuhanga amakuru yizewe cyanditse amakuru abanogeye wakoze Kwa natu lero, chao chao, bye bye, amakuru na kagaruka.